Yes, twagarukiye aha mubwira ngo nutera umugeri wawe ukagera ku nzogera, turahita tujya mu marushanwa. Ntibyatinze, amarushanwa yahise ahaba, abantu muri stade buzuye, amatara araka. Ebana, kuri stade byashyushye. Mugwa neza rwose niba ubaha amakuru yose nk'uko biri bugende n'imikino uko iri bugende. Yes, gusa Bob na Jack Chan bahageze kare. Nimba ari ikintu kizinduka n'abanyamakuru, abanyamakuru ahantu hose byashyushye baba bazindutse kare. Cya Bob kiraza, kirabanza kireba ikipe ya Ernest. Gusa iya Ernest ntabwo yoroshye, hasi rimwe gusa mwambonye se, kizi no kwimurika, kiza hano kwa Ernest. Mwana ukoze neza, baza hano kwa Jack Chan, mukurikireho ni mwebwe musubiraho, nuko abashinwa bamwe ngo bavuga nimba ari ibyo simbizi. Umushinwa ni umunyabwenge sha, akantu gatoya, akantu karekare agahindura kagufiya, ukumva ngo ni urushinwa. Mr. Han, icyo ni iki kibaguhaye? Bamaye amategeko agenda umukino. Ni natwe dukurikira ugenda kandi ntumwaze, urumva? Baraka, courage. Ubwo Ernest arareba, mwibuke ikipe ya Ernest n'iya Jack Chan ntabwo bumvikana kimwe, ntabwo bumva kimwe. Imbaraga, focus. He, aradepasa, karahunga kandi nimujya kuva hariya mu musambi barahita badukata amanota, urumva? Kandi amanota 2 gusa ni ugutsinda. Shaka uburyo ubona amanota 2. Bobo, kora neza. Araza ariko gahungira mu ikipe ya akana kabaye kite, banza urebe ukuntu uhunze ibintu bimwaza shawe. Nakubwiye imibare kung fu niko igenda. Kumbe Bobu rimwe, Bobu bamutuye hasi, banza urebe sha. Rwanda ariko ubukurikiyeho ntukubite mu maso. Arabanza arikunja, karabanza karamubara, karamubara, karaza imwe mu kirere imwe. Hehe, ubwo babonye amanota 2. Bobo wacu babonye amanota 2. Hey. Amarushanwa arakomeza, ariko ikipe ya Ernest ntabwo yoroshye. Bobo yatangiye gutinya ikipe ya Ernest, kandi niyo batumvikana kimwe. Ikipe ya Ernest nta mbabazi namuwe. Hey. Amarushanwa arakomeza, hari n'iki ngiki cya Cheng cyacenge kizi no kubikira, ntikiguhe amasegonda yo kwitekereza. Dudududu cyacenge shawo. Ernest ngenda yinjija tu, ndayinjiza kugeza wacu araza. He, yes, tuzaba tubonana muri finale.